igihe ahera nshushukana urimo uranjyana he? Ndashaka kukurongoza kahato. Urandongoza se nabikora. Ubinza byuterika imyaka 20 ninga tutu ubona ari yo kwitira hano nyaka isutiya ni kari. Utayimenyera se ntago wambya. Kuba narakubyaye se ngibyo birande. Ngomba kugushakira umugabo ubishaka cyangwa utanabishaka. Nawe nshaka. Uramushaka. Ngiye nshaka umugabo ufite amafaranga ntago nshaka barabwe bwirwa mu nyuranga. Umugabo ufite amafaranga tufite ayahe wowe? Hey! Mese nje nta mafaranga mfite rwenza ashaka umugabo utagira amafaranga. Ubishaka ugomba kumuta. Nikosa. Ndewe ko nashatse nyoko ari umutindi. Nanjye ndi umutindi. Situbaye ukanduka bawara naturutse mu idadani. Baretse kunshakira ubwo bwa se. Ayimka ni wo. Ako nagwa. Umva. Ubishaka utabishaka gome. Reka nkubwire mwana wanjye. Kuba narakubyaye uri umukobwa ugasigara mu rugo. Ntabwo bivuze yuko uzahaguma turi umugore wa jya gushaka umugabo nk'uko nashatse nyoko ugira urugo ndambiwe hari imyaka 40 mfite imyaka 20 ningahe se tubyuka turwanira ibiryo bya mu gito ngenda arambiwe nshaka biriya byo kujya mbijya ngiye uva rero nkubwire uyu mukobwa ubona namusize ikimuri aracya rwose n'umwana mwiza ahubwo mbwira uratanga ngahe ngo umujyane urimo satanisha nose ko mugarikanye nako bako nshaka umugore mumbwirira nawe ese ko mona wajyango ni muri muri gahunda imwe ko cyakufita amagambo mecu mvana nkubwira agarara mecu fata kuri ako tega wande tsira gufata kuri tu titi uri tegeka mwana wa Deka kumbaba. Yura jeno ntoragura abagabo bose bonye se ngenda gusabya abagabo. Uyu musore ni mwiza. Nawe nshaka. Urano tameze nk'umuntu wateru yidu. Mufate kurutu. Ntagaro uyu nifuza ngiye. Wifuza uyu. Uwo wifuza uza. Uwo nifuza nzamukwereka. Uzamubyara. Mufate kurutu gura. Nabyo nshaka. Akwacha ndagukubita we fata kurutu. Ari kumva bajyanurira. Shabi yavuze ni kubyumva kabisa. Vuara ubu ndabizi we n'ubugira umuhete. Wamaze kumukuramo imyenda karubu muri mu buri. Akibazo ngo umukene. Uri umukene. Yenda kubiye ko ubugabo bwa ntanganje. Wagite. Ndara ninganje. Inganje ni iki? Ushaka unshakira umugabo njye njye kundaza mu nganje. Mvana hano. Ntahugira urarase. Shanzu pe. Wigenda. Akabagabo imbwana kubiye ko ntabwo nshaka. Ako sa baravuga ntabwo uzi umuhanzi warimbye ngo no hasi barandya. Nakubiye ko nshaka umugabo ufite amafaranga. Genda uharyame. Nde majya mamije. Umva wa mwana we. Iriya tambu ndayigurisha ariko bakunkuriye. Ahe nawe nemera nange. Ngiki? Aha turashize noneho utari gutere umugabo nk'uyu ngo utanafite amafaranga noneho nagara n'amafaranga utabwo na namagambo gishye uko gasungira urwanye pe naba nisimukuruje naba nabivuga mvana imbere yo tuvuga twawe nabikubwiye n'ubundi umva mwana wa wigira ikibazo ngarakene iyi ya samu ndayigurisha mu bihone murayigurisha bajye kunyamisha mu nganje oya murahita mwubaka cyangwa ndahita njya kuba muri yanzu yindi iriya nyibaka None urandambiye kubyo ukingira nimba wabukanye no kuzubakira. Nakurambiwe da. Bese muri mubiye. Bese muri mubiye kurumva muri gusakuza cyane. Uri umuyobozi. Eh jewe. Uri kurumva muri gusakuza cyane. Niki ndi guha umukobwa wanjye tikizigiza ngo ni umukene umukobwa wanjye na wakamwa. Umukobwa mwiza gutya. Man. Hereza iyi mbogo. Vano wambo. Toka toka. Ngwendo Nyeto dwabo kwese ku myaka yange 80 mbonye umugabo mwiza. Ndavuze ngimani ba umugisha muzabyare wungu nakobwa. Shambe nkubwire muze ibyo kubyara byo ntago byakunda kuko ndi ikiremba kabisa.
guhunga. Ndi ikiremba. Ubwo muganga ntiyapimye nabi. Ntabwo yapimye nabi kuko DNA yazisuzumye neza asanga ndarwaye. Cyukura urubyaro. Koko ntago byara. Ntago mbyara Muzehe. Wewe turi kugenda mu nzira ubahumva umeze utera. Urutinyuka guhagarara ugafata umukobwa wanjye kurutuma. Ufite amafaranga yanjye. Papa, ikibazo ni iki cya mbere si amafaranga? Si umugabo wanshakiraga se? Nyine abonye umugabo kandi ashaka umugabo ufite amafaranga. Wanjye igihe ushaka gushaka ngo unubirize umuryango. Si wanshakiraga umugabo se nanjye nshaka amafaranga. Giti, cyane wambekire. Umva, sinzongeye no guhura n'umuntu nkawe. Nanjye nta wundi mugabo ngira. Umva mwana, yereka mubwira. Aho kugira ngo ubane n'uriya. Na kugira umugore wa kabiri kuri nyoko. Ewe, amakuru. Ni meza. Kuri umusore mwiza ra. What? Si bisanzwe se. Neza cyane none. Kurya cyane n'ibindi byose nyine na siporo bisanzwe. Na karere ariko. Ufite umugore? Umugore? Karake by'abagore mbabarire nta mushobora se gute uzama mahane abo ninduru nta uri mukuru urabimbaza ibyo bintu amahane se hari uwo wazanya kuzana amahane oya gusa babazanye bagenzi banjye barabizi kabisa nta ninduru nta kizima kirimo kwirwa bashwana bapfa ubusa ibiryo ibiki yewe mufite ibiryo biti ibiryo niyo byabihari se ni ngombwa ngo mbisangire n'undi muntu nashaka nabisangira n'amaniga yanjye ariko ayo maninja n'amashuri mbisikwama Nawe utarongoye ninde ukarongora umwana mwiza. Uwo mwana mwiza se wamukoreye muri Kigali ko byarangiye bashize. Uwo mwana mwiza wamukura. Ko ndi buguhe umugore ku ngufu. Mfite umwana mwiza nirere. Okay, nyuma yo kugira uwo mwana se n'umugore ufite imbunda. Gite yite. None se nimba nta muntu ufite ukumva ndi bumwemere gute. Uramwemera. Eh ndakura hi. Ukunata. Uzi kibuna fite. Ibyo byibuno se ngiye ndya mabibi byo byibuno cyangwa ukunda se ntago ngiye biri buze kumfata urumva nibyana twahuye ni byinshi abo twarebye ni benshi gusa nanone uramubona wanakubita ukamukubitira kwigendera nawe akagenda rega bikarangira kuri durangamba inde nkubwiye uramushaka ntawe nshaka uramushaka ako amuzi n'utundi bakwitana banyita kanji Chris kanji Chris akazina keza gakwiriye n'umukobwa wanjye zuzu Hakusuzu zuzuzo ni ibiki? Ni umukobwa mwiza atata maribori. Umukobwa uryama akakubera matera. Umukobwa umeze neza cyane. Ibi ngibi twagiye tubibona kenshi tukanabyumva kenshi muri filime abantu bitaka cyangwa abandi babataka. Ntabwo twebwe tuba tubikeneye. Urumva? Umukobwa mwiza ni mama wemereye gushira bugufi data bakabana akamarana imyaka naho ubu buse baza iminsi ibiri bikaba birarangiye uzaza akankubita ejo akaba ari kuntegeka mu byanjye wonda mushaka umva nkubwire wa mwana we umukobwa ngiye kuguha siyo sinicyo uri kuvuga ngo ni indaya ni umukobwa warezwe neza uko uwo mubyeyi uvuze akira bugufi so Nawe ndi karibu gukira. Uwo mukobwa nuwande? Nuwande. Nuwawe. None ubwo umukobwa wawe ukumva none hari muzima da. Nukuri kwimanda kurahiye. Umukobwa wanje ni. Rero reka manze nkubwire cyo kandi nakubwize n'ukuri. Eh. Wari isugi na mama yari isugi. Aba ari isugi. Eh? Wari isugi na mama yari. Umukobwa wawe wowe uvuga ibyo ngibyo ngo yararizwarirwa nawe ndakurahiye. Ako kiri. Kiri mwana wanjye. Wandongoreye umukobwa nange mu kazi gatuje nk'uko bitsa byemeze ntago ubundi bakwitana banyita rwabo kwita ufite amafaranga amafaranga arahari nta kibazo ngiye mfite ariko ikibazo mfite ntago nshaka kurongora abakobwa duhura na amaninja nabo mbona muri Kigali noneho ngeretseho namwe abasaza bo muri Kigali noneho nkavuga ngo abakobwa banyu mwareze mwashyizemo imico yanyu biki noneho turi no mu biryogo Abaryo, nibaza umuryogo kazi. Ngwino hano nje kumukora. Ibaza umuntu ahantu nagiye kugura imiti ya malaria. Bakampa igicurane ntakirwa. Ibyo bintu ni urumva bishoboka. Tete kaho ngaho tugende nje kumunge uzarabizi. Ku mafaranga ufite.
ndaguye 500,000 njyanira umukobwa. Erega ikibazo si icyo. Nanjye amafaranga ndayafite ahubwo ikibazo nanze uwo musaraba wabo bakobwa. Ntago ari umusaraba njye ngiye kuguha igisubizo. Icyo gisubizo. Fa tugende umurebe. Yakuriye he? Giti. Yakuriye. Nije wamukurishije. He yabo nyine ni hehe iwabo ni. Iwacu ni Nyamirambo. Ngahore. Koga w'Inyamirambo uvuga ngo iritonda aba hehe. Gwena nyine ugende umurebe. Aho yakumureba ntago ari ngombwa ngiye cyo nakubwiye nuko ntawe nshaka. Gakukira umutima hamwe uje kumbyerera. Uko se ndabyutse uyu munsi impuye n'umwako ngiye ngiye gushaka. Umwako nduhuye. Gushaka umugore. Gushaka umwako nduhuye. Oya mutimbura mbona. Muzehe rero twikumbikane tunabijyane gakeye. Kumubitana gabyo byatuma nshaka umugore wa. Icyo ndi kukubwira ngewe ndabyutse nigire muzanje. Ibyo by'abagore bawo nshaka kunjyanamo urumva mbishaka. Izo zawe rero zishaka. Uyu musore ni umusore w'indangamiro. Uyu musore woza amata nawe yoga amata. Uyu musore ahumura neza n'umwana mwiza. Atita amafaranga abayeho neza. Uyu musore nabari wukurongora. Amanga. Umva papa uyu musore rwose uzanye musubize. Nge ntago nkunda abasore b'inzobe kandi narabikubwiye. Bice. Nge rero nibyo namubwiraga si nkunda abantu bapatirije. Bice. Ibyo ni ibintu twumvikanye kuva kare nabikubwiye. Ntabwo nabikubwiye mu ijambo rimwe cyangwa abiri. Naherekane nk'uyu ngingo zifatika izishoboka n'izidashoboka. Ako koko, umva nyibubwire, ni ukuri ndakwingiye. Ngo barubane n'umukobwa wawe. Yewe si nkunda abasore b'inzobe urabizi. Ntabwo utamukunda wawe urabyara. Uwo nikundiye wa mwanze. Rero musubize nanjye ntawe nshaka. Uriya muntu utabyara njye namwe. Safite amafaranga. Nimba yafite, reba rata umusore afite amafaranga. Ariko ntabyara. Ibyo byo biba byagoranye. None se uyu mukobwa si mwiza. Kogawe ni mwiza nta. Ni wa mukunzi. Hako ni inzobe. Ufate ndu. Ari no kumumpatira. Njewe kukundo muntu cyakugiye kintu bivuze ko mushaka ko ngiye gushaka nakubwiye ngo cyo kintu kigoranye kuri ngiye. Nange rero se nkunda umuhungu w'inzobe yoye byiza wakigendera. Yego rata. Umva ako munyorohere cyo. Umva mwana wanje tingukunda. Mbabarira bane n'uyu muto. Nimba nkunda sura nshakira abagabo ntashaka. Nyese nyine ariko ugomba gushaka ubishaka cyangwa utanabishaka. Nange wo nishimiye wa mwanzi. Nange rero wishimiye mujyane. Umva muhungu we. Wa mujyane. Ufite angahe? Biti. Nyese naguhaye 500,000. None ugeze naho gutanga amafaranga ngo banjyane. Ntayatanga. Wo wanze yaragiye kuyaguha none ugiye kuba umurashaka kuyamuha ari wowe. Ne. Nyese mbigenze ni wowe. Ama mafaranga ariko ntabyara. Aratanga make sinabyemera ho. Giti umva kugiye. Giti. Niba umuntu ufite gahunda tubisoza gukya mitana na mutwari zisegura. Eh eh. Ubu mita mugukurira. Yego. Ongera hande 500 b'miliyoni mujyara. Giti miliyoni nkahita mutwara aka kanya. Kuro mutindi. Ntwara suruye ko ntakwemera nge ntago nshaka umuhungu w'inzobe. Tete kaunga wa cyane kandi ndiye yatanga ni wowe. Yatanga ariko ntago njyana nawe. Urajyana nawe. Baritegeka tete waturutse mu ijya cyanje cyane kurana. Turashize noneho. Niko cya. Ndangubwire. Miliyoni ndayigu. Ngamubwire. Mwana wa Mubane miliyoni ndayimo aguta. Ntabyo nemera jewe. Emerari. Ntabyo nemera ariko. Ndaho yangiye mu iteritero soze ni wazo mu mitoma aragenda. Ndabijije. Eh bundi cyanje. Tenta genda wumve. Miliyoni. Sinumve sho kunda amafaranga. Ndayakunda nyine. Reka tubane. Fate senyisa nanye mfate senyisa tubane nka sister na brother. Eh ibyo byo nabyemera nta kibazo. Okay ndure. Tubane nka sister na brother. Eh. Nushaka gushaka wigende nanye nshako. Ako papa nyi turatumuriye. Reka tumbwe yemeye nawe. Yabyemeye. Ntabyemeye. Yabyemeye nawe. Eh ahubwo yazanye. Ubu buryo mu byemeye mo ko bintunguye. Oya ni mituma ni mituma. Umuteye umutoma ati bitenye. Mwana wabyemeye. Nabyemeye pa yamuhe nukuri tubane. Umva rero mbabwire. Eh. Ayo mafaranga. Nzayabahari uko munyeretse umwana wa mbere. Yeah!
Nere ndatugira ya miliyo. Iwacu nta muntu wigeze yiyahure. Iwanyu bari yahuye se. Jesus.